Uyu mugabo, uwo mugabo rwose ndamwemera. Ubundi nabikubwiye rwose, kuva twakina na Piramide, uyu niwo mukino wundi twavuga ko tugiye gukina wa nyawe. Indi yari iki? Indi yari imyitozo. None se nkubeshye, indi yari imyitozo. Rayon Sport yari imyitozo. Yego, Rayon yo yari imyitozo pe. Ariko si kuvuga gutyo, ekipe ya Polisi nubwo yatsinzwe ejo bundi uragira ngo yavuye ku gikombe. Kipe ya Polisi ni kuri igenda, ubu yagiye kabaye, ibivamo gake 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 gake, ubu yagiye rwose. Muri agiye atandukanye, akunzi ba Mwarimu Tisasha, mukunda Baro Podcast, mukunda Barondoro, ni BB, ni za ba gusa. Bimeze ute, Barondo? Ni sawa. Ni sawa. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi cyane. Tugiye kuganira. Nta kibazo kabisa. Nyamukandagira. Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Bana kabisa. So rero ngira ngo mwabibonye ko tugiye kuganira na Barondoro, mumaze igihe mwari mukumbuye cyane. Abantu barambaje kuri la match ati Barondoro wamushyize kwamuzanya akaganira umupira bikaryoha tukishima. Abafande, hari umwafande abimbwira namusuhuza cyane. Si ngomba kuvuga amazina yabo, ariko ndabizi ko baramukunda, Barondo baragukunda. Mukaza tugiye kubiganiraho. Rero ekipe ya APR FC yari imaze iminsi iri gukina, ngira ngo yakinye na ekipe ya Bugesera, barahanganyiriza 1-1. Ni nayo mpamvu abafana bayo bari kuvuga bati ekipe yacu yabigiye kujya mu bihe bibi. Bamwe niko bari kuvuga, ariko abana bati ekipe yacu ihora iri ku isonga kuko ifite umukino ukomeye cyane na ekipe ya Al Hilal. Mu kanya, mu masaha make cyane ari imbere, barabatana mu mitwe hariya kuri Kigali Pele Stadium. Ni match yavanywe ku Mahoro, ubundi iyo gitizwe ko izabera ku Mahoro. Uyu munsi wa none ntago byakunze, barakinira kuri stade ya Pele, Kigali Pele Stadium. Ni ahantu heza cyane naho ekipe ya Pele imaze kumetiza ko yakina igihe kinini cyane kimwe n'Amahoro, nubwo Amahoro nayo yamaze kuyigarurira, ariko uko biri kose yamenyera ikibuga cyo kuri Kigali Pele Stadium ugereranyije n'Amahoro. Rero munyemerere nge nitwa Tushimire Anastasie, Mwarimu Tistash, mwarimu imikino, tugane kuri ekipe ya APR FC, by'umwihariko tureflectinga nyine n'ubundi kuri shampiyona y'u Rwanda muri stade Rwanda Premier League. Tuzaganira n'abandi bagiye batandukanye, abamotari. Turi hano mu mujyi wa Kigali, ibintu biraryoshye cyane kabisa. Ballon d'Or, muhaye ikaze. Turabyishimiye kongera kuduha ikaze, turabishimye cyane rwose. Cyane. So duherukana hariya, duherukana kuye match. Duherukana, si ubwo duherukana dukina na Rayon. Na Rayon. Muyitsinda ibitego byose. Tuyitsinda bine. Kandi wari wabitangaje Cyane. Biraba. Biraba rwose. Ndibuka ukabona naga katinze, ngenda nka postinga, abana bati ase uyu mama ni gute aba yavuze ibintu bikahita biba, ababizi ni IQ y'umupira. Bakavuga ati, Ubu "Cyangwa se ubu n'imbaraga." byiyumvamo. Oya se. Ubu byiyumvamo. Ubwo mu kanya urambwira nibyo wiyumvamo kuri Al Hilal, kuko ene ekipe ihagaze neza. Cyane rwose. Yego. Mbere y'uko tujya ku mukino nyirizina wa Al Hilal, tunareba mu ubuzima busanzwe bwa ekipe buhagaze bute, abasore bari kwitwara gute mu mbone zawe? Nge impamvu mba nahisemo Ballon d'Or, iyo tugiye kuganira ku kintu nk'iki ngiki, n'ubundi nande mu mujyi dukora ibiganiro bigiye bitandukanye bigaruka no kuri aya magare agiye kugaruka, ndavuga ni hari umumama watuganiriye neza cyane, twumva ekipe arayizi, twumva ekipe ni ekipe yahereye muri bibiri, ayifana, kandi afite mu by'ukuri arayikurikirana cyane, nta na kimwe aba atazi. Ni umwe mu bafana nyine bafite IQ, nibyo mba mbabwira. Umuntu aganira, abantu b'abajenerali bakicara bakumva ikiganiro. Narabyumvishe, numvishe nagiye mbona anuze feedback, mbona ibintu ni byiza cyane. So Barondo, niyo mushaka twiganira ekipe ya APR, nubwo igiye gukina na Al Hilal, ariko iheruka gutakariza i Bugesera. Biriya bintu by'i Bugesera byo tubanje kubicaho, wari ubyiteze? Bugesera ntago nari niteze ko tunganya, numvaga turayitsinda, ariko mu mupira nyine duhora twiteze ibintu bitatu: gutsindwa, kunganya no gutsinda. Ariko twebwe by'umwihariko abafana ba APR tuba tuzi ko tugomba gutsinda. Kuba twaranganyije rero ntago nari mbyiteze, ariko mu mupira nzi ko bibaho. Mu mupira bibaho. Benshi bakavuga bati nyamara ni umutoza utaragira icyo itaramara kumetiriza abakinnyi, bo basa nkaho ari beza uyu munsi wa none. We mu mboni zawe bikaba bimeze bite? Oya, ntago ari umutoza, kuko Bugesera, urebye Bugesera amakipe yahuye nayo asa nkaho yitwa ko akomeye mu Rwanda yarayatsinze. APR niyo ahubwo yabashije kuyikuraho inota rimwe, twaranganyije, ariko yahuye na Polisi irayitsinda, ihura na Rayon irayitsinda, ihura na Al Merreikh irayitsinda, ihuye na APR turanganyije. Ntabwo ikibazo rero ari umutoza, kuko. Imikino iri imbere yose umutoza arayitsinze kandi yayikinnye neza. Kandi Bugesera nabwo nubwo twanganyije, nimba uriya mukino warawukurikiranye, nta kosa washinze umutoza, kuko umukino wagendaga neza pe, waragendaga, abakinnyi barakinaga. Yego. Ah. Ha, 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 ha. Barando, nubwo uri kuvuga ngo abakinnyi barakinaga, ariko bagenzi bawe bamwe muri bo, impamvu bivuze gutya, impamvu utadufashe ku ruhande rw'abafana, tubatsika twumve uko babivuga, ko umutoza ntagira uko abisesengura, ariko abafana iyo bavuga ati umutoza ashobora kuba ari kutubeshya, ati abakinnyi ni beza ariko n'umutoza si mwiza, we umutoza warakivanyeho. Oya, gira ubutumwa uhereza abafana bavuga gutyo. Turi hano muri kamera, yego. Umutoza nta kibazo afite, kuko umutoza nimba abashije gukora match enye, eshanu zikurikiranye adatsindwa, kuba yanganya ntabwo ari ikibazo. Umutoza rero nta kibazo afite, ntibihangane, bibaho gutsinda no kunganya no gutsindwa, bibaho rwose. Umutoza nta kibazo afite. None se nk'umuntu ukurikirana umupira, ubona ubundi Bugesera uko irakomeye nk'uko wari unabivuze, kandi koko ni kukuri, kuko aya ma ekipe yose manini yayitwayeho neza, ubona ari iki gituma Bugesera ikomera? Bugesera, ikintu nabona gituma ikomera, Bugesera ifite umutoza Kamarade umenyereye shampiyona y'u Rwanda. Niyo mpamvu rero Bugesera ubona iri kwitwara neza, nta kindi. Ni umutoza. Ifite umutoza umenyereye shampiyona y'u Rwanda. Arahangana. Arahangana kandi ikipe yose ije gukina na APR iza nk'iyiyahura, iza imeze nk'iri gukina finale, ni aho ngaho. Kamarade ni umuntu w'umutaramu cyane, aba yahanganye pe, kipe wagira ngo niyo, wagira ngo ni nka Zidane muri Polisi. Ikipe yarayiguze, wagira ngo niye pe. Cyane. Ekipe ya Al Hilal ni ekipe nziza, ni ekipe nayo yagiye ikina aya matsinda, amakipe ya PRC na za Rayon Sports zarazirota. Uvuga ko ari igipimo nyine cya kabiri nyuma ya ekipe ya Pyramide yabaye nuze champion wa CAF Champions League. Ekipe ya Al Hilal kugutsinda ntabwo ari ikintu kiremereye gikuba. Kuntsindaho ntizantsinda, ariko intsinze nta gikuba cyaba gicitse, ariko nta nubwo izantsinda. Kubera iki? Igikomeye Kubera iki? izakora Kubera iki? ni ukunganya. Kubera iki? Kubera iki? Kubera ko nanjye nubwo nkubwira ko ikipe ya Al Hilal ikomeye, nanjye ntabwo mfite ikipe yoroshye. Ikipe ya APR irakomeye. APR irakomeye. Irakomeye pe. APR ikomejwe n'iki? Umukinnyi Iyo uvuze ngo irakomeye, umuntu wese ahita yibaza, kuko umuntu wese iyo afana aba avuga ati ikipe yanjye irakomeye. APR ikomeye kuki kwera? APR ifite abakinnyi beza, ubanjemo n'usimbura bose baba ari beza. Iyo kipe rero ntabwo yoroshye, kandi uriya mutoza dufite ni umutoza uzi gutegura match zikomeye nka ziriya. Terebu. Cyane rwose. Terebu uranamwemera cyane. Tarebu ashoboye Hari abantu baba batamwemera bivugisha ukuntu, ariko yamaze Bazamwemera. Uriya mutoza, Nicyo uriya mutoza azi gutegura match zikomeye nk'izi. Ejo ntuzabibona, igikomeye Al Hilal izakora izanganya. Nyamara ushobora gutangaza ikintu kiremereye ahangaha nkahita nkusobanukirwa, bavuga ati Ballon d'Or urwego rwe rurasobanutse akanya. Oya, ntabwo izadutsinda. Nshishikariza n'abafana rwose kuza kureba uriya mukino. Twari twiteze ko uzabera mu mahoro. Ferwafa nyine yadutengushye, iwuzana mwapere ku masaha y'akazi, ariko ndabwira abafana ko tugiye gukina n'ikipe ikomeye, dusabwa kuyitsinda no kuba turi abakinnyi 12, kandi uwa 12 ni umufana. Baze rero tube inyuma y'ikipe, kandi ndabizi ko izaduha ibyishimo. Ni match ikomeye, nayo mvuga ngo isa nk'ikomeye, irakomeye, kuko ni ekipe zombi nziza. Ekipe ya Al Hilal ku mwanya wa mbere, ekipe ya APR nayo iri ku mwanya wa kabiri. APR rwose iri ku wa mbere, yarawufashe. APR yafashe uwa mbere. Ibaze ko ufashe, reba ahantu ikonko. Kandi ntigirekura. Intare nireka. Subira inyuma urebe ahantu yagiye ifata umwanya wa mbere muri phase retour, irazireka, ikazireka, zikibaransa, ariko iyo ufashe ntirekura. Nyamara iyi APR ishobora kuwitenyurwamo kuri uyu mukino, ikahita isubizwa inyuma igitaraganya mu Oya. mateka. Reka reka, ntabwo byabaho. Iriya ni ikipe ikomeye, kandi ntabwo ari ubwa mbere igiye gukina rega n'ikipe ikomeye. Ntekereza ko hari Hilal nubwo ikomeye ntabwo irengeje za Pyramide, ntizirusha gukomera, kandi izo dusanzwe tumenyereye kuzikina. Nta bwoba rero dufite bwo gukina n'ikipe ikomeye. Yego, ariko Barondo. Nubwo buri kwivugisha ngo nta bwoba, aya ma ekipe y'Abarabu hari uburyo ki Abanyarwanda twamaze kuyabona, uburyo ki baba bakina umupira ugaragara, uwo mupira w'isuku, bimwe abantu bajya bavuga ati: "Dukeneye umupira w'isuku." Ekipe ya Al Hilal yo bagira umugisha iyo ba Manuel Frumo bari kugenda bamanuka, nawe ubwo baravuga ati: "Hano bakinnyi nabo kuri rwego rwo hejuru." Bakubise ekipe ya MC Alger, bayikubitira mu Mahoro, barakira Central Pop ejo bundi bayikubite nayo, bakubise ba Melody. Iyi ekipe iri kutuvuga ati ngo iyi match ngo uzayitwa babarira, nyamara ibi bintu uvuga uzongera ubisubiremo wenyine. Nta match rero isa Njye nta sindimo. match isa nk'indi. Njye sindimo. Nta match isa nk'indi. Ejo bundi Polisi inganyije na APR, itwaye igikombe kuri penaliti. Iraje i Nyamirambo, ikinnye na AS Kigali, abakinnyi batariye, bayitsinze 1-0. Nta match isa nk'indi. Batariye, wayibwiwe ni Nta match isa nk'indi. Wayibwiwe n'iki ko batariye? Ya, ubukungu bw'ikipe ya AS Kigali muri iki gihe ntabwo bwifashe neza. Nta match rero isa nk'indi. Ntabwo hari Hilal yadutera ubwoba. Yakinnye n'izo kipe zikomeye irazitsinda, ariko natwe nakubwiye ko tutari ikipe yoroshye. Nta bwoba rero dufite bwo gukina nayo. Uyu munsi wa none ekipe ya APR FC, igikombe imaze kuvaho yakinnye si igikombe cy'ubutwari? Igikombe cy'intwari nicyo yakinnye, nicyo tutatwaye. Ibindi byose turacyabiriho. Ibindi byose muracyabiriho, birashoboka cyane ko byatwarwa, n'igikombe nyamukuru nyine cya shampiyona. Oya, shampiyona yo nta nubwo wakwirirwa ubaza, ni ya APR. Ariko si kuvuga gutyo, ekipe ya Polisi nubwo yatsinzwe ejo bundi uragira ngo yavuye ku gikombe. Kipe ya Polisi ni kuri igenda, ubu yagiye kabaye, ibivamo gake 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 gake, ubu yagiye rwose. Iyo niyo Polisi ngo abantu basigaye bati: "Iyo niyo Polisi twamenye." Iyo niyo Polisi Ati ubundi indi rwose yatubeshyaga. tumenyereye. Indi yabaga itwibeshya. Indi rwose yari ukwikamata ikikamata, ariko buriya Polisi ibintu yabivuyemo, ni kuri yibayeho. Barondo, iyi match sinshaka ko tuva kuri iyi match, kuko tuzongera tugaruke twanaze ikipe ya APR mu buryo bugaragara, mu buryo dufite tangible fact twamaze kugera. Ariko nyuma y'uyu mukino ho bizaba ari ibindi bindi. Mbabarira umbwire, wagiye uraguza umutwe kenshi bigakunda. Ngenda avuga nindi kwitemberera, ndavuga ati: "Barondo arakorera aha ngaha, aba ari kwicururiza amayinite kandi agafaranga kinjira." Ati: "Reka yongere araguza umutwe w'umusiporutifu nemera cyane mu bafana." Ndakwemera mu bafana buriya ngewe. Iriya kipe njye ndi kubona turayitsinda igitego 1-0. Barondo, bino bintu Kimwe ku bikunze. busa tukimanukira. Bino bintu Neza. bikunze. Oya, bino bintu bikunze ubu nakugabira iki? Ntibikunda uzaza Kuko njyewe uzazugure. Oya, sérieux, ningaruka hano byakunze uzambaza ati 1-0. Uzambaza. Kwimanukira. Nanjye nzigaragaza umuntu w'umugabo. Ariko impamvu mbikoze gutyo ni ukubera iki? Ni akenshi na kenshi nyine ukoresha umutwe cyane, u understanding umupira, ugira 1-0. prediction kandi zikubita zikita ziba zahuranye. Tuzareba umukino mwiza. 1-0. Ni ikipe zigiye guhura zose zikomeye. Cya APR ku busa bwa Cya APR ku busa bwa Al Al Hilal. Hilal ikavamo nta gitego ishyizemo. Ntacyo. Umuntu Abo bita bagira umugisha bazanyanyagira, Kerema avuga ati: "Nturengaho." Oya se. Cyane niko bimeze. Ukunda Kerema. Kerema avuga ati: "Nturenga aha." Uriya n'Umunyarwanda. Kerema umwemera w'umudefanseri wa kangahe ku isi? Ari umugeri wa mbere. Ukuyemo ab'i Burayi, ubundi Kerema ni umudefanseri mwiza. W'i Kigali. I Kigali niwe mudefanseri uhagaze neza. Oya, no hanze yagiye agakina. Uri umujyanye no muri Simba yakina, umugisize no muri Yanga yakina, ni umudefanseri mwiza. Ziriya nkuru zaje zigatrendinga cyane bavuga ngo agiye kujya muri Yanga na za Simba, ngo zatangiye kumwataka. Ariko finally ikipe ya Hilal ikasa nkaho ariyo yahakandagiye, bavuga ko byanarangiye. Wowe wumvaga bimeze bite muri wowe? Okay, inkuru zarashyushye, zirashyuha ngo agiye kugenda, ariko nabaga nge muri nge mvuga nti icyo afande ari bwemeze kiraba ari iki. Ariko nyine nk'uko APR ifite ubuyobozi bwiza buzi kureba neza, bwaravuze ati: "Kerema ntabwo ari umukinnyi wagenda gutyo." Bamwongera amasezerano, aguma mu ikipe. Bamwongera amasezerano. Oh, uyu munsi wa none arahari, kandi ntekereza ko defense yo imeze neza cyane, ndetse n'izindi secteurs za equipe, haba defense, haba muri médiane na attack, ntabwo ari bibi. Ariko abantu bagacomplaininga ikintu cy'umuzamu. Wowe igice ubona muri equipe gisa nkaho gikennye izindi mbaraga ni nk'ikihe? Nk'uko nabikubwiye ubushize, nta muntu wubaka inzu ngo arara yujuje. Mu izamu dufitemo umuzamu bita Ishimwe Pierre. Peter Mario. Mario tumaze gutwarana ibikombe byinshi byinshi. Mario si umuzamu mubi. Dukeneye umuzamu umurenzeho twasohokana mu ruhando nyafurika, ariko Mario iyi shampiyona y'u Rwanda ntago Mario yamunanira kuyitwara kuko dutwaranye shampiyona nyinshi nyinshi. Shampiyona ya ko yipeza yamunanira kwera ubundi wanamugani. Ntago yamunanira. Ni bande bamurusha i Kigali? None se ari ku mwanya wa mbere, wamurusha ute se? Arajya acishamo akanakora n'amasave rega. Buriya ekipe yawe iri ku mwanya mwiza, nawe uri mwiza. Oya, Mario ni umuzamu mwiza, gusa nyine nk'uko buri mwanya tugiye tugiraho abakinnyi babiri cyangwa batatu beza, uriya mu izamu nawe tuzahazana undi Mu izamu? nawe. Uriya mu izamu nawe buriya. Nko mu Rwanda ni nk'uwe muzamu ubona ushobora mu gihe uretse Mario, cyangwa se mu gihe Mario mufite, byibuze ko bati uyu muzamu muzanye hano yaza akaba amuri iruhande, kandi tukaba tugize iki, tukaba dufite abazamu babiri, umwe ashobora kwatunetinga n'undi kandi bikagenda neza cyane. Nta muzamu mu Rwanda mbona nazana warusha Mario. Aha ngaho urahoranyije. Oya, ntawe. Na ba Pasias n'abandi bose, na ba Onesime n'abandi. Oya, ntawe. Shema Gakato. Oya, nta muzamu uhari. Na Gishweka. Ntabyo bakoze Mario atakoze. Nta muzamu uhari mu Rwanda wazana ukompeta na Mario. Uko biri kose n'abahari barakora, kandi ngiye icyo nkunda no gukurikirana ekipe zose, ntabwo ukurikirana ekipe ya APR gusa, ahubwo n'ama ekipe yose turakurikirana. Tubwira undi muzamu ubona byibuze uri umuyingayinga mu mbone zawe. Uyu muzamu wa Polisi ifite umuzamu mwiza. Ifite Rukundo Nezimi, ikajyana na Patience Nyongera. Pasi ni umuzamu mwiza, ariko ntabwo n'ubundi wamuzana ngo akinane na Pierre, kuko Pierre yamurusha. N'ubundi Pasi aje muri APR, Pierre yamwicaza. Mu mbone zawe ku bwawe, Pierre umuzamu mwiza ni yamwicaza. Pierre, hakurikiraho? Hakurikiraho Pasi. Muri shampiyona y'u Rwanda. Ubwo rero ntiwabatunga bose bari ku rwego rumwe, nta kintu cyahatari barushanwaho. Ntabwo rero watunga abazamu babiri bameze gutya, ahubwo dukeneye undi muzamu, byangombwa ko dushaka umunyamahanga urenze kuri Pierre washobora guhangana twabaye twasohotse twagiye muri ayo matsinda. Ntawo mu Rwanda, Pierre arabaye rwose, nta kibazo afite. Ni nk'iki gikomeye cyane ikipe ya APR FC ishobora kuzakora iyi saison, ukahita uvuga ati kabisa iyi ekipe ni ekipe yo gufanwa, ni ekipe yo kugwaho, ni ekipe yo kugwa inyuma, ni ekipe itanga ibyishimo, nk'ikintu ubona cyonyine yakora ikabikugereye ku mutima wawe? Ubundi ikipe ya APR ngewe nyibara mu myaka 5 iri imbere. Kuko urugendo ntabwo wagenda urugendo ngo uhite urusoza. Ntabwo navuga ngo iyi saison ngo ni iki kizakora gihambaye, shampiyona izayitwara. Imyanya wenda babona ikenewe kongerwamo iyongeremo, twongera dusohoke dukompete. Mu myaka 5 rero amatsinda tuzatwayagezemo twanayarenze, tugera za demi finale. Uba ibintu byiza wifuza nyine, wibyiza wifuza ekipe ya APR FC yakora bikakugera ku mutima, kwa ati ni ekipe kabisa nahoze nifuza, byibuze bishobora kugerwaho mu myaka nk'itanu, niyo ushobora kubibona. Mu myaka nk'itanu. Ubiyatse wabigondora. Ubu mbabwiye ngo nibagende banzanire igikombe cya Champions League cyangwa bagere mu matsinda barengeyo, naba mbatumye ibintu bikomeye. Ikipe yubakwa gake gake, kandi urabona iyi ni saison ya kangahe tugiye gukinisha abanyamahanga tuvuye kuri Kanyarwanda. Ubwo urumva rero naba nihuse cyane, gake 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 tuzagenda tubigeraho, ariko mu myaka 5 iri imbere tuzaba twarabigezeho. Muri kumwe n'uyu mutoza, wakwifuza ko iyi projet yakomezwa n'umutoza? Uyu mutoza nta kibazo mubonaho, ntagumya kwitwara neza tuzakomezanya, atitwaye neza twahindura. Ariko ikijyanye abakinnyi bari bo nko mu gihe cy'imyaka 5 baba bageze muri UEFA Champions League nk'uko ubyifuza. Cyane, twagenda tuguriramo abandi imyanya tubona ifite abakinnyi bakeya, ariko mu gihe cy'imyaka 5 njye ndibaza ikipe izaba ikomeye ari ya kipe twifuza, ihangana, idahangana mu Rwanda gusa, ahubwo ihangana ku ruhando mpuzamahanga. Ku ruhando mpuzamahanga cyane kabisa. Njye nkunda uburyo ki Ballon d'Or bari kugenda asobanura ekipe ya APR FC yinjiramo kabisa, kumva kandi avuga ibintu bifite facts. Iyo urebye ekipe ya APR, wakizera muri projet yabo, kuko ibintu bakoze nyuma y'uko badusiye system yo gukinisha n'abanyamahanga bari barabyihoreye. Urabizi ko nta myaka 3, nta myaka irenga 3 bamaze bakoresheje system. Uyu mwaka si uwa gatatu wabo? Ni uwa gatatu. So ubwo ntekereza ko rero wanamugani mu myaka nk'itanu, uko biri kose, projet ekipe ya APR FC ishobora kuza barafashe irangi, noneho ikavuga ati ni ikipe ishobora kugenda igakina CAF Champions League bigakunda. Icyo kintu cyo kirashoboka cyane rwose. Urebye aho bigeze, ukareba umuvuduko bariho, ushobora kubihereza ayo mahirwe. Cyane rwose. Urebye uko bagenda bubaka ikipe gake gake, ukareba umukino bari gukina, uravuga ati mu myaka 5, nibuze mu myaka 5, intego bafite izaba yagezweho. Noneho yenda tunasoza ikiganiro dusohokamo, ndagira ngo namwe mu mazina ndi ugende nkwereka nyine amafoto, of course, ukagenda nawe umbwira icyo uyatekerezaho nyine bijyanye n'igihe umaze umupira cyangwa se n'igenda ubona bafashije umupira. Iyi foto yirebe. Uyu mugabo, uwo mugabo rwose ndamwemera. Nyarinde. Ni umunyamupira. Mbonye ari General Mubaraka Muganga, ni umunyamupira rwose. Uva akareba umupira, sobanura urwego rwa Mubaraka mu magambo ane. Uriya mugabo rero ni umugabo uzi umupira, uwumva, kandi uzi réalité zose z'umupira, akaba yamenya ngo umukinnyi ashobora gutsindwa cyangwa agatsinda, ibyo byose akabyemera. Ariko iyi ni umugabo uzi umupira. Ikindi icya gatatu rero, ni umugabo ukunda umupira ariko akanawubamo. Ntabwo awufanira aho ari cyangwa ngo awukundire aho ari. Mu nshingano nyinshi aba afite, agerageza kuza ku kibuga. Mu ngingo enye. Umuvugizi w'abafana, uwo turamukunda cyane rwose. Ibintu bine urabibona. Ibintu bine: azi kuvugira abafana akatubera aho tutari. Icya mbere rwose Ni icyo wakivuze. Ni icyo ngicyo. Icya kabiri? Icya kabiri nyine, ntabwo avugira abafana gusa, ahubwo akunda n'ikipe. Icya gatatu? Si ubwo byose ntibikubiyemo mu byo navuze ra? Byose ntibikubiyemo? Bikubiyemo rwose pe. So bamwita Songa Mbere, nawe ni umwe mu bakunzi ba ekipe ya APR FC kandi aranabiharanira cyane, haba mu magurupe hano hose mba mbona ari kurirwana ishyaka, agenda yitereka cyane. So ubwo rero ndabona ikirere kiri kugenda gihinduka, ntekereza ko nakureka ukisubira mu nshingano zawe, ubundi tukazahura ku munsi w'ejo. Ariko uragira uti ngo ni bingahe? Ejo ni 1-0, tukimanukira rwose kabisa, tayari. Aya magambo uzasubira. Ejo turakina umukino urebe ikipe ugira ngo ni nshya, ugire buvuga ati si Bimwe bya Kazungu kareba ati ngo ekipe. Ejo uzareba ati si ni APR cyangwa bampinduriye. Abakinnyi bazaba bagenda. Ejo nibwo tuzabona. Ejo rwose. Ubundi nabikubwiye rwose, kuva twakina na Pyramide, uyu niwo mukino wundi twavuga ko tugiye gukina wa nyawe. Indi yari iki? Indi yari imyitozo. None se nkubeshye? Indi yari imyitozo. Rayon Sport yari imyitozo. Yego, Rayon yo yari imyitozo pe. Rayon yari imyitozo. Polisi yari imyitozo. Polisi yari imyitozo. Hari igihe ujya kwitoza, ukitoza nyine, bikarangira ikipe muri kwitozanya igutsinze mu myitozo, nuko. Barondo, mbabarira. Iriya ari Mbabarira. imyitozo. Subira ku kazi kawe. Ibi bintu rero nzabikata, nzabigarura. Yewe, ejo turatsinda Ni iki? rwose. Ekipe Nakubwiye ngo igikomeye izakora, izanganya. Nicyo kintu gikomeye yakora, ni ukunganya cyonyine. Ubundi bitabaye ibyo? Ni 1-0. Urakoze cyane, imfura yanjye. Sawa sawa. Asante sana. Sawa. Akazi keza. Sawa, namwe akazi keza.